Ariko Mana, ubu uyu mugabo ko ndi kubona yahinduye imico, ni gusa yashobora akaja arirarira yo bukamukeraho koko. Ko nashatse koko ni uguherekeza abashatse. Uyu mugabo ari kunaniza. Data we! Uvuye he? Nari ngiye gukinga ahubwo. Manza bwo stress zigiye kuzakwica neza. Nanyuze hano utari kundeba. Ruriya rugi ninde warukinguye? Ubwo ko ariko nibagiye no kurukinga. Ubwo hari nari ngiye mu gikoni. Nubwo ndagenda aryamye, nzi ngo wenda uri mu gikoni, ntabwo uri hehe, ntabwo uri kwitotombera muri salo. Uri kubona utagiye kuziruka, ntabwo ugiye Oya. kuziruka wa mugore we. Ndi kugukeka amababa. Uri kunkeka si biki? Ndi kugukeka. Sika nkubaze, ndaje ku muhanda ngiye gusoma icupa, tugende dushorerekanye. Umugore ni mutima w'urugo. Yebawe, ushoboye ukareka ukarara yose ko bwari Kandi bunakeye. Ntazararayo nabwo ugasanga wampamagariye imiryango. Bwari bukeye, ntabwo umva, ntabwo ari gusa, ntabwo ari gusa rwose. Sika nkureke nikomereza ibyanje. Za bote wazogeje ndabyukana. Ntazogeje, nazimanitse ku ruzitiro. Waje uramenya akazi kawe, nyirakebesha, waje uramenya akazi kawe ushinzwe hano. Kwirigura uko ugenda uri kumva ko ugomba kumenya amakuru ganje rwose aho gava gakagera, bizakumarira iki? Oya, ndi kumva ibikoba biri kunkuka. Neza ubonaga bizagenda bite? Ndi kumva ibikoba biri kunkuka, ntabwo ari Mu kandi kanya nahura n'umuntu ngo ngura abajengo bari kwitambukira, bati umugore wawe ari kutubaza ngo unyuze unyuze he? Nabaye imbwa wirirwaga urashakisha, nabaye igiki? Niyo mpamvu. Ndi ibyo bigutiya byawe, ndi ibiki ntuba wabisigaranye? Watangiye kubona ko nambaye ibigutiya? None ziri ubaga uri kumbaririza, mbaye ikariso yawe, mbaye igiki cawe? Ukindambagiza ko wabonaga Kurambagiza se iki? ko ari ijipo nambaye. Uretse rutaro wananyoheje ngo ni nkuzane ngo Sinabivuze, ufite agacu uhindiyemo. Gacu mpindiyemo si kameze gate? Ufite agacu uhindiyemo. Shamana yanje, wagira sinzi ubwo niba nziyereza. None wakora ibyo wumva wifuza aba ari byo. Ubonaga iyi, kankubaza, ubonaga iyi vision turimo, turi gushaka kwinjiramo ubu, ubonaga nta n'ikintu narakubwira, ariko njewe buriya rutaro ni wowe wampemukiye. Niyo mpamvu. Amuzane ngo ni umugore ngo mwiza ngo shisho. Niyo mpamvu uri kwigendera uko ushaka, ukaja iyo tutumvikanye, ukitahira amajoro ushaka. Gutaha amajoro nshaka se, n'umugabo nurataha ku manywa, nanga umugabo nurataha akerewe yaganiriye n'abandi bagabo mu kabari, nanga se tukaganira no mu nzira. Sawa. Ntabwo ni ukwirirwa wahinnye ibizuru, wahinnye ibijisho, nkurikiranye wagize ute, wagira ngo ndi ntuzabona ndiswa nanga ndi nyoko. Reka nkwihorere, bizakugiraho ingaruka. Urambaririza aho unyuze hose. Ntabwo uzatinda kumenya ko wibeshe. Ntibeshe si iki? Nibeshe nzaza. Urukumva? Nzaje gushaka abo ngana Umva, nabo ndagiye. Utangiye kubona ko Ndimo kwiryamira. tutakingana, nta tukiresha mbese. Ngana nawe si ubu. Sawa, umva, ntuzatinda kumenya ko wibeshe. Yo, umuhungu w'akazwa wanje aragira aho ryara ko ndi kuna saa 5 zigeze, buraraje. Ntabwo akunze kundimanganya, ibintu byose bye ni ku murongo. Karibu shishu pe. Watinze kabisa. Yo. Umva. Ni muzima. Ariko wakerewe rero. Karibu, karibu. Karibu cagiye. Niko. Mwari mumeze mute? Twari tumeze neza. Ejo bundi nanaguhamagaye ntizacamo, bigeze aho ziciyemo urambwira ngo ntabwo uraza. Umpaye uyu munsi, nabwo nari nzi ngo ntabwo ukije kubera ko ari akavura kabyutse kari gutonyanga, ariko nshimye kuje. Nahageze rero, ariko Umeze nagiye ute se? nguhamagaye mumeze neza. Cagiye. Yagiye. Yagiye wisanzure, nushaka uvuge cane, yagiye. Nyine yagiye he? Yagiye kureba abakozi mu murima. Dusigaye turahura nkabona ari kundeba nabi ariko. Oya, humura, nanjye nsigaye ndamubwiza ukuri hano nane na rimwe nkamubwira. Uzi ukamubwira ngo iki? Ese ubonaga ubona itungana nje naco ubona gatanduta? Se wamuzanye utari kumureba? Oya, baranyoheje. Ni bande bakoheje buriya? Baranyoheje, ibyo nari nzi ngo ndamusangana ari Usanga ibye. ntabyo afite. Ari ibye, ari iby'iwabo, hari n'iki bari bambeshe byose, ufu, habe na kimwe. Mwese ntimwashaka ibyanyu? Ibintu siko ari, niba mfite byose uri kureba aha hose na biriya byose ubonaga mfite, nta na kimwe yigeze ashakaho. Ni wa wundi wirirwaga agangaje mu rugo, kwirirwa rutara, mbese nta kintu ucanga wavuga ngo afitemo uruhare, ni njyewe gusa mpamvu ukuntu narusha. None ubwo ngewe urimo gukunda, sinjye ko nta kintu ufite urimo kunkundira? We uri mwiza we. Uri izuba, mbese uri ukwezi, uri inyenyeri, uri ibi byose. Shikomera. Ntiweho uri byose. Nta kibazo, turi kumwe. Uramurikiraga, urandebaga nkumva neza neza mu mubiri hose wagira bamenyemo umuriro. Nibyo. Nkumva ndashushe, nkumva ndashuhiranye, nkumva ni nkaho turi kumwe ijoro ryose, amanywa rwose, weke abagendaye nkurota. Ese iyo utashe nka saa 9 z'ijoro nyine twari turi kumwe, ugera mu rugo ukavuga ngo wari uri he? Ngeragayo nkihagararaho nk'umugabo, ubwo nti nahoze ndi kumwe n'abandi bagabo, nababwira ngo nahoranye n'umugore ntanyice. Saa 9 n'abandi bagabo? Wagize ngo umugore umubwiye ibintu byose yakuyobora, yanakwereza uriya asigara abimenya ko tutakivuga rumwe, ntabwo tugicana uguru kwaka. Nibyo. Ahubwo wehomba ikintu kiriho, ntuje urabigaragaza, ntuje urabimugaragariza igihe muhuye, nkuko koko kumbwira ngo murahuraga, uje uragendera nk'iri, mwereke ko mbese ugendera imbereka. Oya, turavugana, akayire n'inshuti yanjye, ariko nimero yawe ntabwo iri muri telefone yanjye. Uje urayandika muri si uyizi si? Nayifashe mu mutwe. Nayifashe mu mutwe. Akuri keza we, uri mwiza pe, Mana yarakunogeje. Ntujaga gushirishaho imitsatsi, ugashirishaho iz'abazungu, izi si iz'abazungu. Ubwo ni ugushaka yuko uzayikoresha neza nyine, kuko uri kubona ko byashaje. Uyahumura, nushaka nzagushirishaho imitsatsi zikoze ku bitsi. None zira ko ndi kumva uri kwitsa imitima, nkaba ndi kubona utari hano hafi, byagenze uti? Byakugendekera bite, chouchou be? Ndeka, afite ikibazo. Ikibazo kirakatsindwa, kirakagenda ubuziraherezo. Kimeze gite? Ubu nyine aha hantu nabaga bari kumbaza amafaranga y'amezi 3, kandi ayo mafaranga nayabuze. Sinakwijeje ko nta kibazo uzigera ugira mpari? Inzu nzaja Kuri bubikemure. Inzu nzajya nyishura kuko akazi kawe ndabizi, amafaranga baguhemba n'igihe baguhembera, inzu nzajya nyishura n'ibindi bibazo byawe byose, nizo mitsatsi nakubwiye, ni njye nawe. Kukugira umuzungu ni byanje. Nta kibazo, murakoze. Ku buryo uzahirirana, ugatarirana, ukamera nk'aho ari nk'intuza nk'icunga, burya abantu tujya turagendana batumva bata umugore n'uriya, ubundi kiriya kiragahwera, ubundi ruriya rugore sinzi n'impamvu naruzanye. Ni ibinote kabiri, tatu, nangahe? Si 120 se? Kwezi si 30? 30 na kimwe. Akira. Murakoze. Iyi, noneho Ubundi umugabo ni wowe. Noneho weho ikintu urakora ni ukuzajya nawe ukoresha imibare. Buriya ni ikintu nagukundiye, weho uzi ubwenge, wowe warize, naho uriya siyigeze kandagira no mu wa mbeba, no mu kiburamwaka, naho wowe ukoreshaga imibare ibintu byose, kandi uri na mwiza weho, icyo kintu ngukundiraga cyane. Urampobera neza ariko. Nshire na hano sinarye Imana, urankora no mu bwanwa, urankora no mu bwanwa, inkoni mu bwanwa, ugira ute? None sira umva se, nshaka kugira ngo tugende unkoreye gahunda. Gahaguruka tugende, tugire vuba, umugore wawe atari yaje. Ntureba, reka tugire vuba ta, hari igihe wabona ahinduye atari yaza. Igihe yaza utasanga tuguye. Ko ndakuvaho ra. Yesu we, Helena muno mwinzu ma mahame, narabivuze, narabivuze. Ariko iyo uri kumpamagara ukumva. Ahamagarwa n'urwishe mama, nangwa uhamagarwa n'umusonga. Ubaye igishonda abagabo usiga umunsi. Gukwanure iyi telefone ni iyande? Kamubaze. Pigamira, pigamira, iyi telefone ni iyande? Abazemu b'iwanyu barazutse, pigama nikenyere si iyihe? Harya ngo ntabwo tungana? Telefone yihe? Ngo ntatungana. Ntizi ingana na icara. Kicara umushito mpfa imbere, imbere. Ariko kamubaze. Ibi birasobanuka. Kamubaze. Ibi birasobanuka. Uretse iyo ni telefone gusa ikugize. Nsobanura ukuntu iyi telefone yageze aha mw'uru rugo. Sinungaye urugo rubaye urwawe, rubaye urwanje. Izi telefone kuza ikagera mu rugo rwanje bibaye ikibazo. None uyu mugore ko mporaga ndamukwiyama, ndi kubikubwira, ndi kubigusobanurira. Umugore si ubonye asosotse muri telefone, araza ageze hano. Yageze aho. Nasambanye nawe se asosotse muri telefone? Yibagiriwe hasi mwahoranye hano mu rugo. Kubera iki se atari wowe wanayize? Wambabarira ukambwira. Kankubaze, uretse Ukambwira ibikuri. uretse wa mugore we. Ukambwira ibikuri. Kubera iki atari wowe waba wayizanye, wenda uje uyizanye? Nta soni, uraje uranshinja ibyaho, unshinja. Bibaye ibyanje. Ibyaye n'ibya neza. Iyo telefone nziyo yavuye. Sinyisata, sininjuma umuntu. Uyisanze se? Sinasize nkinze, sinjye. Ibigaragaza ko wisanze hano ibihe? Ngo umugore ngo ari muri taburo, ngo ari muri telefone, yasosotsemo nsambana nawe. Bizoro bibi birangaye. Umbabarire ntiwongere kumpamagara, nigire kwiryamira. Nje nshaka kuruhuka, buri saa 6 ngiye kuja ndiruhukira niba nkitse akazi. Nje ngo telefone, ngo Helena gaherenwe n'umusonga. Uzongere kunzanira ibintu by'ibikomananga by'ibizungure bikuzandarira no mu rugo. Ibyo ufite aho urabivugira. Ibyo ndabivugira hehe? Ufite aho urabisobanurira. Ugiye kuntenda, simbaye mutende. Ibi ni ibimenyetso. Ibimenyetso si uri RIB? Ibi ni ibimenyetso, naho turagera. Uri Rwanda Revenue, uri Ibi RIB. niba ubishaka, naho turagera nayo, ntugira ngo naha bishimye. Abashane ukuntu mpamagara, nsohokera mu kanwa. Mbegamira se. Nsohokera mu nzu. Mbegamira cyangwa nitambukira nje mu cyumba. Uzi ko nakuvuna, uzi ko nakuvuna kandi Unshaka wiki? Kandi ukabira. Unshaka wiki? Rebera ukasandara, ndagushika. Mbegamira nanjye. Ndagushahura mu Nawe magara. ufite ibyo wokeje iri. Ndagushahura mu magara. Mana yanjye. Ha, yemwe bonye unkinisha ndagati kanukaga. Shiramo izo nkweto unsohokere mu nzu. Uba utazapfa unagarutse. Waransuzuguye ugira ngo ni kuku, ugira ngo ni ibintu nibura amata nibura. Sohoka manu mana, sino muri urugi bagamo. Sohoka, rekura ururu wagira abantu. Reba, ngo na za bote yarayazogeje. Reba, reba, reba abagabo, rebera, reba ngo cara ikizogeje, izi zirogeje, ngombwe ngo wazogeje. Kanze kanze nkuzanire, birebe kanze, guma aho ngaho, uzarugarukamo ntacitwa jewe. Ayiga mana we, naherekeje abashaka. Urakarira ukameneka. Gira ni uru rugore wajyana n'ururoza. Ende genda. Ndagenda njyewe. Sohoka. Ndagenda njyewe. Ah, fandi boro. Ntawe ndajya, ntawe ndajya. Ngiye guhamagara abayobozi baza. Umva rero wa mugore, ntumbere umutwaro ugu munsi, ntumbere umutwaro, ntumbere umutwaro ugu munsi, ubabarire. Nisi buri munsi ninje nzahorana hano ibibazo, nta n'umunsi nzaruhukirwa n'umunsi nagumye. Ubu ikibazo. None uraje ngo telefone, ngo dore ngo Helene, Helene zuramubonye, umubonye mu Urukiko tuzajya. Andafata anda. Nta. Mbijugunye. Nta telefone. Bijugunye. Bijugunye. Mbijugunye. Umva manze nkubwire, ushobora kumanika agati wicaye, waje guhaguruka, waje kukamanura ugahagarara, kubera ko hari igihe ukuzana ibintu by'imiteto, by'imikino, by'iki. Fata genda hari. Nawe nagukunze. Andagenda jya muri iki gikoni, ari mu juru arara, ari mu juru arara. Ndakuzanira. Haguruka, haguruka, ukahaguruka mu musongo kaze nkunzi kandi haguruka, haguruka jumwe mu gikoni, ndagushakira inkuru n'amacinyara. Arasaze, urasaze, ukasabye amahano, urasaze, ugaheza ngo arasohokamo hakugiye kuzansaza basore. Kandi nabwo nuko ari ukwihagarara ko banzi ko ndi umusirimu, ntabwo ngiye guhita nkurukana akunara ruvamo, urararuvamo, uraruvamo. Ntabwo ngiye kuzaba, nta mugabo uhagarara harohaga abagore ugiye kuzandusha umubaza zitereza.